Bakunzi ba Zaratunyuze TV, twongeye kubasuhuza. Uyu mwanya tugarutse mu mateka. Tuje kubagezaho inkomoko y'insigamigani urugiye kera ruhinyuze intwari. Uyu mugani bawuca iyo babonye uwari intwari ageze ahagamburuzwa n'ibibazo by'uruhererekane, yabona bimucikiyeho akava ku izima. Ubwo nibwo bamugarukira bashaka kumvikanisha ko nta katari yagize. Bati burya koko urugiye kera ruhinyuze intwari. Wakomowe kuri Mpongo, umusaza w'ibwana Mukari mu Bashumba. Ubu ni mu karere ka Huye ahagana mu 1808. Mpongo yabayeho ku ngoma ya Yuhi Gahindiro, ahaba intwari cyane, ubutwari bwe burambukiranya, buva ku ngoma imwe bufata n'indi ariyo ya Mutara Rugogera. Icyo gihe Abarundi bamuteraga ubutitsa bashaka kumunyagira inka, akabarwanya akabatsinda bidasubirwaho kugeza aho bazinutswe urugo rwe. Umunsi umwe Abarundi bitwikira igicuku bajya gutera u Rwanda, ariko muri iryo joro Mpongo akaba yari yaraye atongana n'umugore we, maze aramuhunga ajya kwigandurira imyambi. Genda gucya, umuhungu wa Mpongo ajya mu bwiherero, abakubise amaso igitero cy'Abarundi arakimirana aragaruka, abwira se noneho ko igitero kije ari simusiga. Ati Mpongo dawe, noneho izi nka zacu ziranyazwe. Mpongo aramubaza ati mu baduteye se harimo nyoko? Umwana ati oya, none se mama yaba yarageze Burundi ryari? Mpongo ati subirayo undebere neza witonze, mbona agira ubucakura bwinshi, wasanga yarayagezeyo. Ako kanya muka Mpongo barasohotse ati ariko Mpongo, urubwa rwawe uzarugeza ryari? Mpongo ati mbese uri hano? Ahita ahumuriza umuhungu we ati mwana wanjye humura, kuva nyoko atarimo ntawe uri butunyagire inka. Nk'uko yakabivuze, babe bakihagera abarasira kubamara, baramuhunga bajya gutera mu Bashumba, naho ntibyabahira baraneshwa. Nyuma y'uko babonye ko Mpongo ari igihangange, nta wamutsimbura ngo abe yamutwara utwe, bigira inama yo kumutega iminsi yagera mu zabukuru bakazagaruka kumunyaga. Niko byagenze koko, babonye ageze mu zabukuru baragaruka, ariko kuko nta mbaraga yari agifite yirinda kubarwanya, arahagarara areba uko bagabagabana inka ze. Arababwira ati nimuzijyane, muragatsindwa n'uruhanga rwa Rwogera nta kindi. Bumvise ayo magambo ye baramuseka bati genda Mpongo, urashaje koko, nta gacumu nta gaheto. Bashaka kumvikanisha yuko atigeze abarwanya. Bararebana, abakuru muri bo bagira impuhwe bati agishoboye yaraturwanyaga akadutsinda, none tumufataranye n'izabukuru aturetse nta no kurwana. Mureke tumusubize inka ze, kuko ibi ntibyaba ari ukunyaga, byaba ari ugushimuta. Nuko rubanda rwo muri ako gace batangarira ukuntu Mpongo wajyaga arwana n'ababisha akabanesha, yari yemeye kunyagwa nta no kurwana. Baherako bavuga bati burya koko urugiye kera ruhinyuze intwari. Umugani ukwira igihugu cyose, abantu babona ugamburujwe n'iminsi bakagira bati koko urugiye kera ruhinyuze intwari. Murakoze cyane.